Mbere yuko dutangira neza kino kiganiro, ugiye kubanza wumve kamwe mu duscene Yanga yasobanuye kari muri filime The Medallion. Jackie Chan aba arimo kwirukankana uyu mugabo ariwe Giscard, ashaka kumukora amwe mu makuru y'umudari baba barimo gushakisha. Hey! Yewe, hari urwashyizeho shikarete, kumbe ni rwa runtu wasigaye azi mu Bushinwa, rwaramubonye rurikanga, baherukana mu rusengero. Dore ngaho bakubitanye Dublin. Yewe yewe yewe, imodoka yaratwambaye, jaka ruriho yarubonye. Abarimo bashimusa akana bastard, baherukana muri Hongo Kongo, muri Hongo Kongo. Yewe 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 yewe, yo nigga, ndagucitse man. Yewe yewe. Ho! Baherukana muri Hongo Kongo. Yewe yewe yewe, dore uruzingo rw'umwojo ruri hano, ndakubwiye. Yewe cya inzingo sha Imana, yewe yewe yewe, Imana izagufasha ntuzabyibuke. Dore ukuntu uruzingo rucika, dore urundi ruzingo ruri inyuma, ndakubwiye. Yewe, rufite inguruguru. Yewe yewe, dore urundi ruzingo rw'umwojo. Yewe. Sorry. Banywereye kwa Faustin ku muhanda, Faustin w'umuhigi, amacupa ya Faustin. Imana ishimwe ntacyo. Yewe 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 yewe. Ako gascene umaze kumva, nuyireba iyi filime The Medallion uzakabona neza, gatangira ku munota wa 30. Yanga ni umwe mu bantu twagize ahangaha mu Rwanda bageze ku gasongero mu gusobanura filime. Nk'ako gascene umaze kumva ni agascene ko kwiruka, ariko wumvisha igikabyo Yanga yagasobanuranye, agashyiramo na detail zose, wahitaga ugashushanya mu mutwe wawe. Uzi ko se Yanga hari abantu basibaga ishuri bakigira muri The One bagiye kwirebera filimi ziwe? Iyo byageraga kuri filimi z'inshinwa, cyane cyane z'Abashawurini cyangwa filimi z'iminde, Yanga yakoraga ibintu Abanyarwanda batazigera bibagirwa. Muri kino kiganiro tugiye kureba ubuhanga bwa Yanga muri filimi yagiye asobanura, tugende twifashisha n'ingero za record ziri muri izo filimi. Ku musozo w'iki kiganiro turaza kukubwira amakuru yo muri sinema bishoboka cyane ko utigeze umenya, tunakubwira filime ushobora gushaka aka kanya ukirebera muri iyi weekend. Hari abantu benshi barimo kutwitirira ku rubuga rwa Facebook. Ubundi Facebook yacu yibwirwa n'uko yanditseho Isumo Gari, irimo n'ibirango byacu. Iki kiganiro kirekire cya YouTube nta nubwo tujya tugishyira kuri Facebook cyangwa TikTok. Ubwo nukibona wo, uwo muntu azaba yatwiyitiriye. Dore iyi filime urimo kureba bayita Yehdil, yasohotse mu 2003, iri mu bwoko bwa romantic and drama, kandi iri no mu rurimi rw'Igihindu. Iyi filime bwa mbere Abanyarwanda bajya kuyimenya yari isobanuwe na Yanga, kandi yari ifite storyline y'umuhungu Ravi n'umukobwa Vasu baza gukundirana ku ishuri. Aba bantu uko ari babiri wumva ute baba baturuka mu miryango ibiri itandukanye ku kigero kiri hejuru, dore ko uyu Ravi Pratap Singh aba aturuka mu muryango w'abakire, se aba ari umu businessman. Uyu mukobwa Vasu we aba aturuka mu muryango uringaniye, dore ko se aba atunzwe no gucuruza amata. Uyu Ravi amasomo barimo kugenda amucanga, bikaza kurangira uyu mukobwa Vasu arimo kumwigisha. Ahangaha ni nabo baza gukundanirana. Se wa Ravi aza kumenya ko umuhungu we arimo gukunda umukobwa wo mu bakene, akaza kohereza umupolisi kugira ngo ajye kwihanangiriza iwabo wa Vasu kugira ngo batazongera no kubitekereza. Aha hantu Mitwa ya Hadavu arahakubitirwa cyane, bikaza kurangira yihanangirije umukobwa wiwe ko adashaka kuzongera kumva inkuru yiwe n'uwo muhungu. Umukobwa wiwe nawe kumuhima aza gupanga na Ravi bagahurira ku irembo, isi arimo kumureba. Umva ukuntu kano gascene Yanga yagasobanuye. Gonze ijosi, ubona nyirasenge barakwereka agakobwa bukeye mu gitondo. Ihene nazo bazi kuzikama, bo ntibakina, barazikama, barazikama. Aka gakamwa iritiro uyu munsi, ejo kazisumburaho. Dore muzehe, yewe, yiboroshesha igiti. Barashaje abandi bateye imbere bo baracyari inyuma. Ni wabo w'umukobwa. Tize bazirira ku duti, ku nkoni ziziragira. Kumviriza neza, hari ihoni ryavuze. Ayayayayayayaya, ni mu muryango. Kumbe Ravi yari yaparitse hanze. Dore agasuzuguro, yewe, dore agasuzuguro. Ayayayaya, uyu nanjye twiyunze. Ayayayayayaya, oyayayayayaya, ni papa, ni pa. Ayayayayayaya, aho bukera naryo indi mihini, polisi izi kumuyora. Polisi iraza ikayora muze woshye woshye igikobwa cye, kandi nawe bizira kubi, yanga iki gihungu. Niba nanone wabyumvishe neza, iyo Yanga yabaga arimo gusobanura filimi ziwe yashyiragamo ibintu by'ibikabyo byinshi, agasobanura buri detail ku buryo wumvaga ari ibintu biryoshye cyane. Nk'ubu muri kano gascene umaze kumva avuzemo umuntu urimo gukama, urimo guterura icyuma n'utundi tudetail twose tugiye dukenewe. Ibi byose Yanga yabikoraga nta pause arimo gukora, akamenya gusoma buri reaction y'umukinnyi wese uri muri ako gascene, kandi akavuga neza ibintu wagira ngo uwo mukinnyi arimo gutekereza. Ibyo byajyanaga n'ijwi rye ryari rizwi cyane n'Abanyarwanda kandi rinakunzwe, agahuza na storytelling yiwe, maze agakora ibintu Abanyarwanda batazigera bibagirwa. Hari mukuru wanjye dukunda kwita Bosi, yigeze kuntera story z'ukuntu muri za 2006 kuzamura, ukuntu bagendaga basiba ishuri bakajya kwirebera filimi za Yanga. Uzi filimi z'inyamerika zabaga zakozwe na Yanga, ahanini zivuga ku ntambara, cyangwa filimi z'inshinwa, cyane cyane zavugaga ku Bashawurini. Muri ibyo bihe Yanga yahaye Abanyarwanda show, biza kurangira n'abandi basobanuzi bari bariho barimo kugenda bamwigana. Iyi filimi yo urimo kureba bayita Wilson Mill, yasohotse mu 1984, iri mu bwoko bwa action na comedy. Abanyarwanda bajya kumenya iyi filimi ni Yanga wari wayizanye, kandi ifite abakinnyi batatu b'ingenzi aribo Jackie Chan, Sammo Hung na Yuen Biao. Mu gutangira kw'iyi filimi yerekana storyline y'abasore babiri aribo Thomas na David, baba bibera mu gihugu cy'Ubutaliyani. Baba babaho mu buzima buri civilisé. Thomas asa nkaho ari umuntu w'umunebwe, ariko David we asa nk'umuntu ufite courage. Umva ukuntu mu gutangira kw'iyi filimi Yanga yayisobanuye. Yuen Biao, sinzi ikigambo gasatsi aho cyavuye, ni rwa pipi rwagiye rugahimba ibi ngo yitwa Gasatsi, ntazi no gusoma. Jackie Chan, haguruka, bwakeye sha, izavumba nibusubuye ukomeye, mufate umwaka w'umugabo. Imyaka y'imigabo ni mibi sha, uragafatwa n'uwo wapfa kuwikura ikigabo. Kumbe dore barara mu byumba bitandukanye, kiriya gizindutse kimukomanga, kanguka, ni hamwe nuko bashyizemo inzugi ebyiri. Ko bukeye busubuye, ni igihe cyo kujya ku job, banza gukora utuntu tw'udusiporo aho ngaho. Uru rusa naho ari urunebwe cyane kurusha uriya. Hayiwe, fata Kasike. Cyabanje gukanga aka ngaka kakirusha gushabuka. Iki ni ikinebwemo cyane. Hayiwe, rimwe. Mbere yuko twanariza ako gascene umaze kumva, hari akandi gascene muri iyi filimi aho uyu Thomas na David baza gucumbikira uyu mukobwa Sylvia, bikaza kurangira bibye. Uyu Sylvia aza kugaruka mu nzu ya David na Thomas, hanyuma Thomas agahatiriza David mu kumubaza ahantu amafaranga yabo yayatwaye n'impamvu yatumye abiba. Uretse wumva ukuntu kano gascene Yanga yagasobanuye, ubundi tugaruke tukavugaho. Murakoze. You want to ask her? Urashaka kumubaza? Well, I think it would be better coming from you. Me? Umva, byose bituruke muri wowe, ko jye nagatutse kare kahoze kanyumva, nakisi indaya, nakisi iki byose, amacuho ubwangati, ari wowe ukabaza. Go on. Komeza ukabaze. Niko uzi ko kwita ubushita niko ni nka ya David amenye wa. Want a drink? Ushakaga icyo kunywa? Mine, please. Nta kibazo. Hey, I'll get it. We byiza, mubaze wowe ukapfa, wowe ibyacu yabishize, wowe ukanyagwe. Mubaze bastard, mubaze ibyacu. You None se you slept here last night. Waryamye hano cyane. And this morning, Hanyuma igitondo bukeye, this morning, iki gitondo nabwo we found the twabonye Izo scene zose nimba wazumvishe, Yanga yari afite storytelling iri ku rwego ruri hejuru, ku buryo hafi kimwe cya kabiri cy'ibintu byose yavuzemo yagiye abyongeramo. Ibi bintu birimo ubuhanga ku kigero kiri hejuru. Nawe uzafate filimi wenda kugira ngo wigane nka Yanga, usobanure, urebe ukuntu bigoranye. Noneho ibyo byose ukabikora muri scene harimo abantu batatu barimo kuvuga kandi bihuta, ukabasha gusobanurira buri reaction. Reka noneho tubanze tujye mu makuru ya sinema ushobora kuba utazi. Series ya Vikings, season ya kane, episode ya 15, niho Ragnar Lothbrok yitabira Imana. Mu rupfu rwa Ragnar Lothbrok, warabibonye ko apfira mu cyobo kiba kirimo inzoka nyinshi. Ndamutse nkubwiye ko iyi scene bayishutinze bya nyabyo se wabyemera? Uyu mugabo ukina role ya Ragnar Lothbrok, amazina yiwe bamwita Travis Fimmel, yavukiye mu gihugu cya Australia. Igihugu cya Australia ni kimwe mu bihugu bya mbere ku isi bibamo inzoka nyinshi, kandi abaturage baho abenshi baranazimenyereye, babana nazo mu buzima busanzwe. Uyu Travis mu gukina kano gascene baragiye bamushyira muri kino cyobo cyari kirimo inzoka zirenga 60, ariko zose nta n'imwe yari ifite ubumara. Izo nzoka nta nubwo zajyanaga, ariko nubwo zitajyana, sinzi ko ari Umunyarwanda wagukinira iyi scene akagenda akaryama mu nzoka zirenga 60 zose zimugendagendaho. Kuriya kuntu wabonaga inzoka zirimo kumuruma ari n'iza venomous, biriya bintu byose byari biri computer generated. Filimi wakwishakira muri iyi weekend ukayireba mu gihe waba utari wayireba, njye nagushimira iyi Send Help. Ni filimi iri mu bwoko bwa horror na comedy, zimwe muri filimi zidakunda gusohoka cyane. Nuyireba uzabona inkuru y'umukobwa Linda n'umusore Preston bakora impanuka y'indege, hanyuma bakisanga ku kirwa, bakarwana no gusurvivinga. Ikibazo ni uko bose baba bafite imyumvire itandukanye, umwe agashaka gukomeza kwibera kuri icyo kirwa, undi agashaka gusubira mu buzima busanzwe. Kugeza ubu imaze kwinjiza miliyoni 94 z'amadolari, kandi mu kuyishutinga bakoresheje budget ya miliyoni 40. Uwo twabanye muri kino kiganiro, ndagushimiye cyane.